Nongiye kuguha ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Nizere yuko umeze neza aho uherereye hose kandi uri kugira ibihe byiza. Muri kumwe na Natasha Kiza nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero ndagira ngo mbaganirize abantu baba mwarabaye abafriends igihe kirekire, ariko muri iyi minsi ukaba uri kubona ibintu birimo birahinduka umunsi ku wundi. Aha ngaha rero ndashaka kugira ngo ngusobanurire cyangwa se nguhe ibimenyetso bifatika ki uwo muntu muri kumwe kano kanya atifuza yuko ubwo bucuti mwari mufitanye abugumamo, ahubwo arifuza yuko biva muri urwo rwego bikajya mu rundi bigafata iyindi ntera. Ikintu cya mbere rero kizaranga uyu muntu, azakubaza ibibazo biri deep cyane kubera yuko yifuza kugira ngo akumenye bihagije. Uzasanga yibanda cyane ku buzima bwawe, ese uri muntu ki, ese iwanyu muri abantu bangahe, ese ufite umuryango mugari. Urabona yuko ibi bibazo zo mbere mu kigendana ntago wigeze ubibazwa, ariko kanukanya urayibona yuko abirimo yabyinjiyemo cyane. Ese ukunda iki, wangi iki, ese wifuza iki muri future? Urabona yuko ibintu byose birimo biraganisha kuri wowe. Ese niki ukunda, niki wanga? Arashaka kugira ngo akumenye cyane. Akarusho rero iyo uri umukobwa uri kubaza umusore cyangwa se umugabo ibibazo nk'ibi ngibi, ushaka kugira ngo umumenye bihagije. Mu ruhande rw'umukobwa akenshi tuba dushaka kugira ngo tubuildinge emotion connection. Iki ni ikintu cyiza cyane gifasha buri mugore wese cyangwa se buri mukobwa kuba tuba ready mu bitekerezo, mu mutima, ku buryo iyo uje iruhande rwacu twabashije kubuildinga iyo emotion connection. Ni ikintu kidufasha cyane kuba twakwisanzura ndetse tukaba ready muri buri kintu cyose waba ukeneye, kuko nicyo kintu twebwe tugenderaho igitsina gore. Ubwo abagabo usanga kenshi muri makeya bareba apparence y'inyuma cyane. So kuri twebwe abakobwa cyangwa se abagore, iyo ubona dutangiye kukubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo, nuko tuba dushaka kugira ngo tubuildinge iyo emotion connection. Nicyo kintu cya mbere gikomeye cyane gifasha abadamu cyangwa se abakobwa kuba twaba in touch cyane n'umuhungu cyangwa se n'umugabo. Ikintu cya kabiri rero kizaranga uyu muntu, hakindi reba uburyo arimo arakwiyegereza kano kanya. Urabibona yuko bitandukanye n'uburyo mwari musanzwe muziranye. Kano kanya bishobora kuba yatangiye kukwisanzuraho. Urabona atangiye kugufata intoki, atangiye kugufata ikiganza, atangiye kuguturika inyuma, ugasanga araguhobeye mu bintu utarumenyereye. Nuko hari ikintu gishobora kuba kiri muri we. Uramubona yuko noneho yatangiye kukubona, yatangiye kugira ubwoba. Urabibona yuko kano kanya arimo arakubona, ukabona yuko habaye changement, ukabona yabaye ready cyane, yatangiye kwitunganya. Niba ari umukobwa urabona yuko niba muhuye mbere ntago yitagaho cyane kano kanya, niba rouge à lèvres yayisize ahantu, urabona mbere yuko akugeraho arabanza yitunganye, arabanza yitereka parfait kuko akeneye attention yawe. Urabibona yuko muri makeya yifuza yuko ubibona yuko hari ikintu cyamuhindutseho muri we. Niba tangiye kuguhobera, niba se habayeho kayo gusomana, birashoboka nabyo muri kano kanya. So icyo ni ikintu cyiza kikwereka yuko mu byukuri adashaka yuko mugumisha muri iyo zone, ahubwo yuko byongera bigafata iyindi ntera, ahubwo ukamugira kope cyangwa se copine cyangwa se fiance niba mumaranye igihe kirekire. So iyo rero yakwiyegereje ukabona behavior ye, bad language ye itangiye guhinduka umunsi ku wundi, nuko hari ikintu ashaka kugira ngo umenye. Ikindi kintu rero uzasanga kiranga uyu muntu ni ikihe? Uzasanga kenshi yifuza kugira ngo ahorane nawe. Niba se mwahuraga kabiri cyangwa se gatatu mu cyumweru, uyu muntu uzasanga akenshi yifuza kugira ngo ahore iruhande rwawe. Nuko uwa muti warangije gukora cyane, rwa rukundo rwamaje kumwinjiramo, so arifuza umunsi ku wundi cyangwa se isaha ku yindi yaba ari iruhande rwawe. Nta munota n'umwe yifuza kugira ngo abe ari kure yawe, nuko hari urukundo mu by'ukuri rumaje kumugiramo. Uzasanga
mu by'ukuri yifuza kugufasha cyane. Niba yagukunze, niba ya misemburo y'urukundo itubamo yamugezeho mu by'ukuri, uzasanga yifuza kugira ngo agufashe. Ntashaka kukubona yuko uri muri stress. Niba se uri mu kazi uratashye, arifuza kugukorera icyayi, arifuza kukuvanamo inkweto, arifuza kukufungurira urugi. Mu by'ukuri arifuza kugukorera buri kintu cyose kuko ashaka kugira ngo agusapotinge. Kuba utanze aid mu bintu byo kumufasha ni kimwe mu bimenyetso nabyo byerekana yuko uwo muntu yifuza yuko mwava muri zone y'ibintu mwari murimo ubushuti busanzwe, ahubwo mugafata iyindi ntera. Ikintu cya nyuma rero uzasanga uyu muntu afite ikintu cya compliment idasanzwe ari kuguhereza muri iyi minsi. Mbere ntago yabonaga urukweto rwawe, mbere ntago yabonaga uburyo ukata ubwanwa, mbere ntago yabonaga umusatsi. Niba ari n'umukobwa muri iyi minsi urabona yuko yatangiye guhindura amastile ye umunsi ku wundi. So hari ikintu cya compliment kiri hagati yanyu, buri muntu wese arimo aratera umutoma uwo muntu amubwira ati nkunze uko wambaye, nkunze uburyo uri guhumura, nkunze iyo stile yawe. Mbese compliment muri makeya ni ikintu cyiza cyane ari kukwereka muri iyi minsi, kuko ashaka kugira ngo akwereke yuko mu by'ukuri yanyuzwe, kandi ashaka kugira ngo urukundo rwanyu ruve kuri iyo level, ruzamuke kuri level iri hejuru. Nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi. Nizere yuko mugira ibihe byiza. Niba ufite uwo muntu mu buzima bwawe kano kanya, menya yuko ashaka kugira ngo umuvane muri zone y'ubucuti ahubwo mubishyire hejuru. Nkunda rero kumva ibitekerezo byanyu. Niba ufite umuntu uri kukwereka ibimenyetso nk'ibi ngibi ngaragaje, aho hasi muri comment mfasha ubinyandikire kugira ngo mbisome ndetse n'abandi babisome bigire icyo bibamarira. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao.